Keti wazagiye uza akakwigisha kumesa. Bayamwigisha. Bamesa ugafata isabune, ukaza ugahita usigaho gutya, ugahita ugira gutya, ugahita ugira gutya, ukagira gutya, ugahita ugira gutya, ugahita ujya ahantu hari ukavuguta vuguta vuguta uko. Fata imyenda, fata enda. Rimwe, bibiri, bitatu, bine, Abiri, atatu. Keti derekeni, derekeni. Avuga reba reba kitari. Derekeni. Keti, derekeni. Reba Keni. Reba Keni. Reba Amakuru Keni. Shakira, Ni mbese ntabwo ari meza gute? meza. Urazi ukuntu aha ngaha bimeze. Ameze. Abantu bagiye Mama, bose banywa inzoga bana bagasinda. atsinda. Mbese basigaye banywa n'inzoga? Ubu papa na mama bagenda banywa inzoga bakanasinda bakarara hanze, nuko bimeze. Nuko bimeze, bakanywa gutya, gusinda bagasinda gutya bakagwa. Keni Keni Keni. Ye baba we, ko numva se byaba bibaye. None se ubu ngubu niwe uri hano ku rugo wenyine? Azera Atsinda papa. akaza Akaza. yasinze. Atsinda mama. Ntasinze gutya gutya, gusinda gutya ukagwa. Uko nguko gusinda. Ko numva Mama ibintu se atsinda. bikomeye. Mama atsinda. Nimba bageze ku rwego kuzaba basinda Mama atsinda. bakarara Ita hanze. papa None se atsinda. ubu ngubu cyangwa se Atsinda. ubu ngubu ni wowe wita kuri uno mwana ukanakora n'imirimo aha ngaha mu rugo? Ni njyewe nyine. Nk'uko numva wagowera urimo gukora imirimo yose ukanita ku mwana. Keni. Keni. None se mama ari hehe? Keni. Ese bazaba bataragenda. Karame. Aba mama papa. Baragiye. Ibyo Papa yagiye kunywa inzoga. abana bose. Bose banywa inzoga. Bose. Genda genda Keti, tugende. Ele kugonga. Ele kugonga. Aho ubundi rero abagabo mwe rero, icupa ryahari bari sawa nyine kurinywera, urabona ukuntu ari heza. Biranaryoshye. Haba hatuje. Ahantu ugiye rwose utangiye kugera mu yindi ntebe, utangiye kuba umuntu w'umugabo. Oya, Ubundi ntibyari. nakubwiraga yuko byari byo, we jya usoma agacupa ntacyo gatwaye. Oya, azashyirirwa abyemera ajya asomaho. Si byo nakubwiraga? Yatangiye kuduteza intera. Eh, Hano hantu urabona hari icyo hatwaye. Ntacyo watwaye nyibaze. Ahubwo tujye duhora tugaruka. Ariko nanjye nimwe inshuti zanjye, niyo mpamvu maze kubona ko muri inshuti zanjye tugomba kujya dutemberana ahantu hose. Ibyo twamye tuvuga sibyo nakubwiraga wa mugabo. Kabisa. Ubuzima bwiza. Yawe. Ariko rero muri iyi minsi nanjye maze iminsi nyine mbona yuko hari igihe nabaga meze nk'uri mu buyobe, buriya nirirwa ntembera. Oya, ngwino uganire n'abagabo, tuganire ibintu byagiye bitugora, dufashe nawe. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Amakuru se? Ni meza. Witwa bande se? Nitwa Gatete. Urabona ukuntu hano Yego. Ukuntu hano hari abana beza se. Abana beza by'abapfapfa. Hari abana beza natwe cyane. Turateta, ntadutetesha. Mubishaka. Twitwa Gatesi, hari icyo byaba bigutwayera nawe umpamagara reka Nanjye mbe mwihorere. Nanjye mbashaka kwitetera rwose. Umva ko uyu mugabo yatuzanye. Abana beza nk'abo bakanatesha. Abantu se ko mbona ryashizemo wawe? Nta kibazo, ndagongera. Babazana. Ibyo mba nkubwira. Naje kubibona. Uyu mugabo, uyu ni inshuti yacu ubu ngubu. Garuka. Abazanira iki? Tuzanire udutete. Njyewe ariko ndumva ntanatsinzwe, nta rindi cupa ndi bunywe. Agapeti. Nanyweye rirahagije, oya. Agapeti se nubwo twahereye Se kare. babahaye rinini ko? Oya. Genda ubazanire izo ngizo, njye ndacyahendahenda akangaka kagenda ubaze. Genda ubazanire. Ntaduha agapeti, twaganiriye bihagije ubu ngubu. Agapeti ni ka mucyura buhoro, hari icyo biba bitwaye tugiye mu rugo. Banguka, banguka ahubwo. Banguka ahubwo tugereyo amahoro. Rero ukuri kandi muri abantu b'abagabo. Aha nawe uri umugabo ubu ngubu, wabaye umugabo. Kubona yuko turi gusangira ahantu hose. Urabona ko bimeze neza. Duhora tunasangira se ubu ngubu, duhora tunasangira. Rya cupa turarinyweye twavuga. Uyu mugabo ni sérieux, ntabwo ari bya bindi. Uzi ko ari urwo ngurwo. Serive bigenza bate se? Iyo umuntu azanye inzoga, ko mbonye utereka hano? Yego. Amasaha aba akuze. Unywe se birazara? Umbwiye? Inywe. Hari ikibazo se? Ngupfundurire se ahubwo? Icyo nabazaga kandi aricyo naribarizaga, nari nzi ko nyweye. Buriya nyine abagabo iyo twahereye kare. Oya, nta kibazo rwose. Ngiye kugasoma rwose. Muryoherwe. Yego nawe. Izi se nturi buzitwishyuze ko mbona izi nazo tuzigumane cyangwa tunywe turi? Iyo tubyigizaho ibi ngibi kuko biba byara. Ega bakwise Gatesi. Yego. Kuba wiswe Gatesi si ubwo kazi. Uyu mugabo niwe wangejeje hafi aha. Yego. Ndaje ndongera nkuhamagare nanjye. Nta kibazo rwose, nanjye ndahari. Murakoze kandi. Gatesi. Karame. None se ntabwo ariko rero uri na mwiza. Yego. Umugabo se ko numva agiye guhita abivuga nonaha, yaba yabyihoreye kuri ibyo bintu? Ariko ko wari Gatesi, tukaba twabishimye, agiye kubihindura nde? Hari ibindi bintu se dushaka kungukara biri hagati yacu? Ariko Umuhizi nawe rero wari uzi ngiye kumubaza icyo ubundi ko muhamagara. Nkunda kuderanja, buriya Gatesi ntabwo akwiye. Nako genda. Yego. Turongera Banza ujyane aya macupa. Yego. Ugaruke kugira ngo wampaye nimero yawe ubundi? Nta kibazo. Mbona uzi gutanga keya. Nta kibazo. Nanjye arayimpa cyane, wose bira Ariko ntimugafu. Ntugafuge. Reka twageze ahantu nk'aha. Reka yigire rwose. Ese- Reka yimuhe, yayishatse kuva kare. Hano haba hano. Buriya ntabwo wabibonye kuva cyagiye. Cyokoza kintu wowe wabibonye. Nabibonye, buriya ndeba kure. Reba kure ku buzima bwiza. Ni ukuvuga ngo ntimufuwe, hano hari abaseriveri benshi, namwe baraza Abona gatambaye nk'abaseriveri. Shyiramo nimero zawe. Nanjye rero wari unashimyemo nanjye buriya. Kandi ndashyirwa rwose nzitahanye. Cyangwa MTN? Shyiramo MTN. Ndashyirwa nzitahanye rero. Abeshya. Nashimye rwose. Sigaye heso. Ahubwo ntibari uko ntanangiye Okay. Reka nze nanjye noneho nicara njye bazima. Muhizi nawe nabonye yavuwe nabi. Hano hari abakozi benshi Ikibazo cy'uko gusa Muhizi Nanjye urashakiraho nimero. Nanjye hari nimero cyurana nazo nitegereza kuva kare. Ndimuka nicara aho ngaho ubundi. Umwanya urawugura rero. Urawugura aho ngaho. Tumiza kandi karawugura. Bashatse ko ngo tuzashobora. Nanjye ndabyemera. Sawa, narakoze. Ibi ngibi byari wanjye ariko waranza n'uyu yambaye yicaye neza, ariko ukuntu yicaye yangurishije umwanya. Jewe rwose. Reka mugure. Umwanya ugomba kuwugura. Uyu mwanya urawugura. Okay, ibindi tumusaba arabidukorera. Uramutse utinda gatoya ndahita mutuma, ndahita nza kukwireba. Genda ushake nimero z'uno mugabo wundi umuhe, kuko ntabwo yaza kugumya kunywa icupa uyu mugabo. Wumva si byo nakubwiraga aho ngaho uzana turavana ibisubizo gusa ntabwo ntabyo ibibazo wa mugabo wawe mugabo. Njye navuze ko nubwo turava twishimye tunezerewe. Wa mugabo naje gusanga Iyo umuntu amaze kuvaho umuntu hari byinshi yaduhishe kandi twari ahubwo rwari twaramuhishe. Ariko murabona Uyu yuko mugabo ntabwo yatujyanye ahaba, ahubwo yatuzanye ahantu Ahubwo hazima. ujye uhora unzana ahantu hazima nk'aha. Ko se ko Nanjye nzabagarura. Ikibazo hano nta bantu bajya bataha ngo bwije, kandi wowe nabonye ukunda gutinda mu tubari. Njye nkunda gutinda cyane bikomeye. Cheers. Ibintu kera wa mugabo. Ariko njye ndumva zanamenye, ariko rero mwa bagabo mwe, niyo mpamvu mbona ndi kwinywera ka inaji aha ngaha. Nicyo dupfa. Mba numva Iyo utuzanye wowe uhita ushaka kudusiga, ubu wabona mu kanya unadusize mu kabari kandi zari zitangiye. Ubireba. Narabibonye kandi mpise mbimubwira. Nanone wabona dusize. Aya, uyu munsi turahagurukira rimwe noneho. Wihangane. Ndagumya mbarindire. Ubundi Amaze kuba umuntu w'umugabo rwose cyane. Mukate. Wari uraho ariko.